ikwende TV wowe wacu turagukunda abasore n'abakobwa turagukunda cyane abasaza n'abakecuru gutabaho pe kanze nisige Ako saje nakubwiriye mugende nako wumva ekikubwa humura ngewe ikibazo cyawe ni kimwe bashaka guspendinga long time nganira nawe biraso byiza bari kumuri hoho ariko rwanda uri nziza kabisa ariko mayiraje amenya ko afite ekikobwa kiza byagurutya wa ese undi ko nayirutse ijyana na dadi wagarutse oya wowe ndagira ngo twagiye tugeze imbere agiye mu mugi ariko tugiye mu mugi ageze muri bisi ndamubwira rero njewe ngiye harakadiro ngiyemo epfo mu mugi ariko ndaza nyuma y'isaha ngeze ndakadiro ntagari diro uravugaga wewe itavuga rekanze none ukakora n'inzi ko mu rugo nta wundi muntu arinze muganiriza tunaniye ko mfite bana nje niko natekerezaga ekiko erega uruhamo ikibazo kuri nje kama sanga umuntu mwiza nta kibazo cyane urumva faranga ndi nazo kabisa urugero ni telefone uramutse umwemereye ukava umwanya rega tube iyi telefone yaba amateka ntabwo kumbwira kwitabira kuri telefone nkizi ifaranga zaba izukuri wavuye ngo pari someni naguhereza wabwa pari ejo naguhereza ifaranga yanda nazo urumva wewe ikibazo cyawe ni kimwe ukomeza ubuzima kandi muri ubu buzima ni ukubworosha na myaka 100 niko abana b'abanyarwanda bavuga na myaka 100 uruhamo TV iduha komedi zanyu nziza cyane nzabakunda paka burundu filime zidusigira inyigisho ikwende TV Mayira ni karibu yegera rere ikinyabupfura rega mba nakorofye karibu umefika dusigira inyigisho ikwende TV abasore n'abakobwa abana bato twikundira ikwende TV iduha komedi zanyu nziza narimenyeye kuri wewe ese nawe ujye ubibona se ngeze ndi byiza bitatse u Rwanda byiza bitatse u Rwanda ugenda Rwanda uyizihiza niko abanyarwanda baririmba ikibazo ntabwo ndi umuririmbyi mwiza ntabwo ndi umuririmbyi nakindagerageza
nuko wavuye ku izina rwose ukimara kumpamagara ukambwira yuko wemeye reka nkubwire usibye iriya televiziyo kariya gatoya n'utu tuntu n'udukoresho n'iki byose ibi aho gushaka umukiriya ubigurishe byose se byose bivanga kuko rega usibye no kuvuga ni by'inzu n'iki jewe icyo nzi cyo ngomba no kukura hano nkakwimura nkakujyana ahandi hantu upfa kuba wemeye wavuye ku izina kandi ukabuzi yuko uri ibiro byanjye none se ubwo sheri ubwo nimbigurisha amafaranga undayaguha none se hari ubwo wabonye umukiriya asaka kandi hoya mbaye mubonye ntabwo si ngombwa kuyampa wayagumana kugeza igihe uboneye ingurane kuko rwose nzagikemura mu buryo bwiza ahubwo yewe kuninza ubundi umwana ntatuvundira buriya oya turamubwira n'akandi sheri uwe mbwira nivyo hari twapanga telefone ayikugezaho amafaranga ntayakugezaho kugihe uko ubishaka ariko nawo wenyine ebana kabisa ukaba umusemburo w'ibyishimo kuri mu mutima wanje moyo wangu haja numva kabisa nange ndateka kubera ko mfite Esther ekikobwa wanyemerera tukebera inshuti nakibazo ariko ubundi kunkora niba turi twenyine se bisanzwe cyangwa mfa twe turi twenyine reka mubwire urushaka ikibazo kabisa ntabwo bisanzwe ariko ndashaka karibu ngaho karibu ngwino ahubwo ufite ikihe kibazo ako sasa mabuja bite niba ushaka kwicara karibu wicare Angani buneza umuntu. Iki se sibyo yuko nkubaha. Bamamagaye n'abayobozi umuntu uzakwita yinjira arebe mu byuma byanjye se nta burenganzira ya. Akina reka nicare kujya susko mfata umukobwa wanjye kanicare mupira kundi sibyo. Ngahicara umbwire. Yesi. Arapfuye ikintu mbonera kwa mayira ntibikiwa. Ese ni ibiki mbonera kwa mayira buri gihe. Urapfuye wewe. Azarwara ikigana. Ese ndabigenza gute ko nta hantu ko nta n'ikintu nabona namutabaza nta mazi nabona hafi kwe. Ese Nise ndatabaza baramfatira mu rugo rw'abandi avuga ko nageze hano gute.